Ugomba kubarabura. Iminsi 3 yo yonyine. Ugomba kubarabura. Iminsi 3 nanjye do ndarahiye. Barahiye. Ubuki? Uzi abantu bose barahiye uburyo Uzi bangana. akazi nataye kugira ngo nze Ibyo kureba wowe. birakureba. Ikintu nakwibariza mu buzima busanzwe, ni ikihe kiyobyabwenge ufata? Baramutatamura. Kutatamura no kugira iki? Baramwangije, yahamagaye mushiki we akabimubwira. Ese kandi niba urabivuga ni ukugira Uvuga iki? avuze naramuhamagara ngo mva ari kumwe na Tesi, yamaze kugira ngo abe ari kumwe na Ndesi. Gusa wa mukobwa, kankubwiza ukuri, iyo miti yo kuri njye utambara ngo ugiye ngo njye urayishukisha, njye naje nambariye urugamba rw'abana bo babiri. Icyo gihe rero gusa nkuhaye umunsi umwe, ndasubirayo nyuma y'iminsi 3 ari uko nanjye hari ikintu kibaye. Nyamara Tese, amagambo no mujama ariko aravuga, ayavuze umwanya munini, kandi nanjye njya kubahuza abimbwira kuri telefone, yambwiye ati: "Muru ushaka kumuzana uriya mukobwa we, mugira ikintu mwisabira, agenda aganiriza uriya muhungu, niba atabinyubaha ngo babikore, njye mfite ikintu cyamvanye Uganda narindi nkeneye gukemura. Mushiki wanjye nzakomeza kumubona ari ku mbuga, ariko arazenguruka, ari ku mbuga cese mu muhanda, ariko arazenguruka atwite, atazi uwamutinde cese abamutinde bamwihakanye, ariko abamuteye nabo batariko barajya bishimye." Yo, what's up, what's up, your boy Murundi original special no pirate nyiti namba mu rugamba gitagati kateswe Imana kadenirwa n'umuyaga mitisi wa mitisi original. Nkuko nabyiyemeje, ikirenge ku muriro nta gukuraho. Reka nkomeze nkushimira wowe wakoze subscribe kuri Kigali 250, nawe utarayikora yikoreye kugira ngo ubashe kubana natwe gatanu kuri gatanu. Nizere ko watangiye umwaka neza, nizere ko bonane weriye neza Noheli, nizere ko ugiye kubaho mu buryo wifuza muri uyu mwaka tugiyemo. Reka nkubwire ngo ni Murundi w'Abarundi, Murundi w'Abanyarwanda, Murundi w'Abarundi, Murundi w'abantu bose. Kubwira ngo ndacyagushimira cyane wowe ufite ikintu wakoze kuri jyewe mu mwaka ushize, ugiye n'icyo ukora mu mwaka uza kugira ngo Imana zitugeze ku bintu twifuza. Reka mbwire ngo Imana iziguhezagire mu bintu byose wifuza kuzageraho muri uyu mwaka, utangire neza unawusozere neza cyane. Uri mu Burundi, muri Amerika ndetse n'ahandi hose, muraba agaciro ntangere, cyane cyane ababyeyi bacu, bene wacu, abavandimwe b'Abarundi. Iyi saha y'amagingo hano twicaye, ndakeka muri kubona abantu babiri stile, nawe umukobwa umwe. Ndakeka ntabwo uno umukobwa umwe nangeze mbivuze nk'aho ari abakobwa babiri bari imbere yanjye. Umukobwa yicaye ahangaha si ubwa mbere mumubonye kuri kamera zacu, ariko hari abantu mwamufashe ukuntu, mwamututse, mwagize ibiki. Gusa ushobora gusanga ibyo yakoze ku giti cye ari ukuri cese ikora kugira ngo yirengere ku buzima bw'i Kigali bari danger, yibonere ubuceri. Ubwo ino saha namuzanye ari imbere yacu. Hari n'umuvandimwe wundi turi kumwe ahangaha, ntago yabaga mu Rwanda kandi ntago azanywe n'amahoro, nubwo mpise mbivuga bitaravugwa. Gusa reka tube bamwe, tube tayari, dufate agatebe twicare twumvirize ibi bigiye kuvugirwa mu kiganiro cyacu. Nkubwira ngo Imana ikomeze iguhe umugisha. Sister, turaguhaye ikaze kuri Kigali 250. Murakoze. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Ese uri kuvuga warakaye, hari ikibazo Ikibazo dufitanye? kiri hehe? Abakunzi bacu ndabona. Muvuge ibyo mwanzaniye ahangaha, mfite gahunda. Ese Ndasa ku ntego. Turaje mabuja. Wambaye neza ariko. Urakoze. Wambaye nka za slay z'i Kigali njya mbona. Biraharanirwa. Kwambara nk'ise biraharanirwa, ariko buri nayo. Ibyo se birakureba? Ibyo nibyo wampamagara ahangaha kumbaza ngo none se ni slay? Basi sorry, sindi sober. Bro, bimeze bite? Sha, ibintu ni nabi. Ni nabi. Kamerama, ubashe kugira uko werekana umuvandimwe wacu. Umuvandimwe yambaye neza, yambaye nk'abantu biyubashe, abapapa. Uri umupapa? Oya. Uri umusore? Ndi umusore. Ya, ni umusore. Ubwo ko ari imbere yacu, abantu benshi bibaje ngo ese bimeze bite? Gusa muraza kumenya ikintu cyamuzanye imbere ya kamera zacu. Okay, nubwo tuba turiko turaseka ntabwo ari ibyishimo. Okay, bishobora kuba bibabaje. Amakuru yawe se? Amakuru rero, buriya amakuru yari meza, ariko rwose ibi bihe byo ni ibibazo kuri njyewe, nanjye umwaka nabi. Tangira umwaka nabi, uraza kwihangana kubera ko buriya nta waremewe ibibazo. Ibibazo bishyikira buri muntu wese kandi birashira, birateba ariko birashika, sibyo? Wakibwira abantu bacu kugira ngo bamenye izina ryawe? Okay, njyewe nitwa Kadabura. Katapira, Kadabure? Kadabura. Kadabura. Kari abantu tudashoboye kuvuga ibintu. Kadabura, irindi? Irindi ni Yive. Kadabura Yive. Eh. Ubwo reka dufate Yive, niryo ryoroshe nayo Kadabura ukagira abana nagibagiwe. Okay. Nka Yive, amakuru yawe se? Amakuru ni meza. Ya, wambwiye ko wari umaze igihe gishika nk'umwaka wibereye mu rupagaso muri Uganda, gusa turaza kubigeraho nabyo uraza kudusobanura neza. Uyu mukobwa, mbere yo kugira ngo mbahuze, mbere yo kugira ngo uve iyo wari uri, wamufata nk'igiki mu maso yawe? Umukobwa ni umukobwa mubi cyane. Mubi cyane? Mubi cyane. Okay, turaza kumenya impamvu buriya niba abakunzi bacu bari tayari kuza kubyumviriza impamvu Mubi cyane, mubi Sister. cyane se, uramutunze. Sister, uraza kwihangana, wenda wijijishe, uhishe uko uteye, basi twakire umushitsi. Umuntu ni umushitsi yaje Bagomba kumbona uko ndi, mwishamo ibyo ngo umukobwa mubi cyane, urabona ameze nkawe se? Uyu muntu ni umushitsi, sister. Ibyo biramureba. Ese ubundi twagiye twiyubaha, ugaruka kuri misa? Ubundi ufite imyaka ingahe? Ibyo ntabwo bikureba. Abakunzi bacu, urabona twahuye na benshi, ariko ibi byose kubishikaho bisaba inshuti nyazo, sister, sibyo? Iyi ni isi turiho. Uyu nguyu arashaka ko mbera inshuti se? Oya, ntabwo ibyo nshatse kubwira. Uyu nguyu ni umushitsi, nubwo wenda Nawe nubwo umushyitsi ariko wawe si umushyitsi wanjye. Ganira n'umushyitsi wawe ntaribe. Okay. Gusa ibintu byose byanga byakunda bigomba kuba byajya mu ngiro. Dushobora kuba twese dushoboye kuvuga, dushoboye kugira amahane, ko mu gihe turi mu makosa ubuyobozi cyangwa se Uyu ubutegetsi nguyu nyine niwe uri mu buratuma ikosa nyise dutuza. umukobwa mubi, umukobwa mubi Afite cyane. impamvu buriya bikwise, bro. Okay, wagira ikintu ubwira abakunzi bacu, ukanababwira wenda ahantu rumaze iminsi uba, ukanabwira n'uburiyo magambo make kugira ngo bataza gukomeza gushidikanyaho. Urabona njyewe ubundi niberaga ahantu bita Uganda. Nari nagiye mu bintu by'urupagaso. Ubwo nayo ifite gashiki kanjye kigaga mu Rwanda, aho karangirije nabwo gahita kabona akazi, ahubwo gakubitana n'umukobwa umwe ari uyu nguyu turi kumwe uyu. Ngo baraniganye, n'inshuti yiwe. Ngo bareganye, ariko yamutwaye mu ngeso mbi, kubera ko umukobwa we bwo yari akirangiza amashuri ataramenya ibintu by'ingeso, uyu nguyu aba aramuyobeje. Naguciriye ngo bakunzi bacu, umukobwa ariko aravuga, ndakeka muraza kumwibukana, umukobwa twigeze gukoresha ikiganiro. Uyu musitsi yamushutse ngo amujyana mu mashuri runaka, kaba bavuyemo ibintu byo gutwara inda, akayiterwa n'umutipe yitwa Eric, bikaba intambara. Niwe yashatse, niwe ari kuvuga ubwo kugira ngo muze gusobanukirwa uwo mukobwa ariko arababwira uwo ari we. Ya, wakomeza. Mbo ubwo uyu mukobwa atwara mushiki wanjye, yamujyanye mu mashuri inshuro zigera muri eshatu. Umukobwa mushiki wanjye naza yamuhamagara nkumva ari kuryoshya iteka, namuhamagara ngasanga ari kuvugana n'uyu, buri gihe bari kumwe. Niko kwita nigira inama yo kuba nagira iki. So ntaguciriyemwo, umutipe twabonye nawe yaje ari musaza uriya mukobwa, umutipe mavukana, nabonye Musa agiye, nabirebye, cameraman uze kubyerekana cyane, nabonye Musa byatera mutipe. Uriya muhungu yambereye imbwa cyane. Ndavuga umutipe musaza w'uriya mukobwa twigeze gukorana ikiganiro, musaza we nawe yaje avuga ngo yarungitswe na famille. Muri ba murungitsi wari urimo w'umupeti. Uriya mupeti yari ni petit frère. Ni petit Uriya frère. yambereye imbwa cyane. Na petit frère wawe. Ibyo wamutumye ntabwo ariko yabishikije. Ntabwo, kare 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 kare. Wamutumye ngo ajye gutanga ibirego muri RIB, yanga kubitanga. Ahubwo se wavuze ko uyu nguyu, uwo muhungu yazaga kureba mushiki wanjye, uyu nguyu nawe agahita amuyobya, akamugurira inzoga, akanywa, agasinda, akibagirwa n'ibyamuzanye. Nizo mpamvu ya Ni uko petit frère. umuryango wanyu byari Petit ibigori. frère wawe, nizo mpamvu. Bakunzi bacu, bya bintu petit frère wawe yaratubwiye ngo agiye gutanga irego muri RIB, ariko nategereje ko azavuga ko yatanze irego muri RIB, ndabona Reka, reka, ubwo reka, yahise reka, ajya reka. Setsa, utangiye gukora amakosa. Wahise ujya kumufata uriya mutipe. Baba babyara ibigori. Wahise ujya kumuyobya nawe kugira ngo areke gutanga ibirego, ujya kumubeshesha amayoga n'ibiki n'ibiki. Wapi. Kugira ngo areke gutanga ibirego muri RIB. Buriya ni ubugoryi bwe. Nawe waramuyobeje Ntabwo tayari. namwoheje. Kuzinywa ni uburenganzira bwe, ari kuzinywa cyangwa akabireka. Ni uko iwanyu mwabyaye ikigoryi. Waba uzi ko uriya muhungu atigeze anywa inzoga na gake? Ibyo biramureba. Ahubwo uno mukobwa ashobora kuba agira imiti. Ni gute yifata agafata umuhungu? Noneho ibaze ko bose babaga mu Rwanda, nta bintu by'ikigare, ariko uyu umuhungu yaza aje kureba mushiki we ngo agahita amusindisha, nawe ikirego cyari kimuzanye akakireka. Icyo ni ikigaragaza ko umuryango wanyu byari ibigoryi. Ahubwo wowe ushobora kuba ugira imiti. Naba ngira si ibyo birakureba, ni ikigaragaza ubugoryi. Bro, nyine ntabwo turi mwihangana, ahubwo hari ibintu dusobanukiwe tutari tuzi nk'abakunzi ba Kigali 250. Uriya musore yaraje aransaba kumuherekeza kujya kureba uriya muhungu yatinda mushiki wanyu. Uriya musore ndamujyana, mbona nyine bibaye ibibazo, mbona umusore ambwiye ko agiye kujya muri RIB agatanga ibirego, ariko nategereje ko ambwira ngo natanze ibirego, wa musore baje kumushakisha, narabuze. Kumbe uyu nguyu yahise agira iki? Yahise amubona kuri YouTube, avuga ati: "No musore yaje gutakura intambara, kano kanya ashobora kudutanga ibirego muri RIB bakadufunga, reka njye kumuyobya." Cyane. Nawe ahita ajya kumuyobya. Uyu mukobwa ni mubi cyane. Nawe uravuga ati: "Reka nivire." So wavuye muri Uganda uvuga ko noneho ugiye ngiye kuza ndabyikemurire. Njyewe naje nje kubyikorera, kuko uriya we rwose yambereye imbwa, n'ahari ndamugaya nawe abirebe. Uriya mupeti uriko uramwita imbwa, uriko uragira ibiki n'ibiki, uriya mupeti ntabwo atagize pe. Yararwanye ibyo ashoboye, akoresha imbaraga ashoboye, bigaragara ko yitangiye mushiki wanyu pe. Kure ntumusuzuge, wenda ushobora gusanga ibyo wamutumye atarabikoze kubera ko yahise ashukwa, kandi gushukwa abantu bino minsi nabonye ari ibintu baba bafite bashukisha abantu, ugasanga n'amarozi bino minsi asigaye akora cyane. Uriya muhungu rero buriya. Gukora yarakoze pe, ariko nawe hari aho yagaragaye nk'umwana, yagaragaje ubwana cyane Kuba bimwe bidashoboka. Kuba atarakomeje kwihangana wenda agagwa ku kibazo cyamuzanye. Cyane. Sha, naho ubundi rwose ibyo nari namutumye byose yagerageje gukora buri kimwe, ariko noneho Yaranarwanye pe, yaranarwanye, intambara iraba, aranabyimba no mu gahanga. Ibi intambara ibaye intambara, njye ndi kubona twanamushimira, nta kintu atakoze. So hama wo ku giti cyawe ni igiki waje kano kanya gukinira gukemura? Njyewe rero ikintu naje gukemura, ikintu kimaze iminsi kinesha umutwe, ntabwo nifuza kubona mushiki wanjye aguma azerera n'inda kandi adafite n'ahaba. Wumve ko n'ahantu ho yabaga, kubera ko yamaze gutwara inda, bahise bamwirukana. Nyine ahantu iwanyu ngo yabaga we niwe yahivanye, ariko hari ahantu jyewe nzi twamusanze abana n'umukobwa ari aho. Ndabizi uwo mukobwa ashobora kuba ataramwirukana. Nitubona akanya turajya kumusura, turebe ukuntu amerewe, turinde ahantu igeze. Ubu sister wacu, kuki utari kurakina kumviriza umuntu kugira ngo muganire Ntacyo muhuze? nkeneye kumwumvaho. Niba baba barabyaye ibigoryi, ni ibigoryi. Na n'ubu uracyakomeza kwita ibigoryi Ni abantu? ibigoryi, nawe arabizi. Niba waranabibonye ubyumve, iwanyu mubyara ibigoryi gusa. Ubwo niba uri n'umuntu muzima byancanze, nawe wasanga uri ikigoryi. Ese ubona ko utahanwa n'amategeko? Ubu wavuye hanze uje ahangaha ngo uje gukemura. Uganda ni hanze. Ah, ndaka abasazi baragwira. Bro, none ni irihe jambo wabwira n'umukobwa kano kanya? Ndabona uri umuntu mukuru, umuntu utuje, nta magambo menshi uvuga, ariko Ntacyo ufite yabona cyo ikintu kuvuga. cyawe ushaka gukora kandi kigakorwa kandi cyakuzanye. Ntabwo wateze indege cyangwa se wateze iki ku buntu, nta kintu uje gukemura, yego. Uyu mukobwa rero ikintu namubwira cyo ni uko yafasha we n'uriya muhungu batinda mushiki wanjye. Uyu nguyu niwe wabigizemo ubushake. Nasabaga ko wenda yamuzana, yafata uriya muhungu bakagira icyo bagiraho inama, bakaba bashaka ukuntu bafasha mushiki wanjye, kuko ubu ngubu ahari arababaje. Tumufasha twaramubyaye. Aramubyaye. Twaramubyaye. Sister, mbabarira basi nimuze guhangana. Nyuma y'ibyo ngibyo bidakunze, iki we wateganyije ku giti cyawe ushobora gukora gituma ibibazo bikemuka? Uriya rero kamubwira, uriya mu petit frère we yagaragaje ubwana. Njyewe noneho icyanzanye, ntabwo naje kuba najya muri RIB, nta nubwo ashaka kujya mu nzego z'ubuyobozi. Ikintu cyanzanye njye, wowe nutabwira uriya muhungu, njyewe ndagira ibyo nikorera, kuko aha navuyeho ni kure. Ubanza uha agaciro amafaranga nategesheje. Ibyo birakureba. Ngo iki? Urabona ari inyama y'ubwoba ngiye ndwaye. Erega rushikirwa ruravugana na rurumuna rwawe rukavuga. Ibyo ntabwo bindeba. Mukobwa, ujye Ntabwo ari njye wamuteye inda, uri kumva? Ibyo ntabwo None se basi bindeba. reka nkwibarize, sibyo? We aravuze mu magambo ntangere aciye bugufi. Ushaka uriya muhungu ko n'inshuti yawe mubiganireho. Ntacyo Sister we mfite cyo kuganira nawe, wibimbwira nawe amushake baganire. Ese ubundi biriya bintu wakoze ko umwana w'umukobwa ariko arazenguruka atwitira ikintu iki, byatewe nawe uri kwimagina? Ni Kwimagina ko ubugoryi nyine bwe. yaza kuba ari nkawe, ibyo niko birabaho. Njye Kano ntabwo kanya ndi wumva umeze- ikigoryi. N'ubushize sinabikubwiye, njye ntabwo ndi ikigoryi. Ni ubugoryi. Buriya ni ubugoryi bwe. Ese uyu muvandimwe abona aba abashije kugira icyo akora, we utazagera kwicuza? Ntacyo afite cyo gukora. Niyo wakigira nanjye ufite icyo uzakora, nanjye nkagira icyo nzakora. Reka nkubwire Ibyabaye rero. bwa mbere n'ubwa kabiri byakisubiramo. Umva nkubwire. Ntacyo ufite. Ntuzabone petit frère na mushiki wanjye ngo baze ubacishe bugufi. Hari ahantu hakora imiti, urumva? Buri kimwe cyose nagitanga, ariko nawe ukajya hasi. N'ahangaha hakora imiti turi. Ahangaha Guhangana. Hose hakora imiti. Ariko ubundi Bro. uyu muntu ni gute wamuneje? Ubwo wewe bakunzanye Umva imbere. se bro, ntituze kubigira intambara, reka tuganire kuko turwana kugira ngo hagire icyo duhurizaho. Sister, kugira ngo uriya mujama petit frère no muhungu nawe ubashe kuba wamubona kuri YouTube, ukabona ko yaje we kuri ekaramira sister wiwe, ugahitamo kujya kumucisha bugufi nawe ukamushuka, ibyo bintu wabikoze ku iyihe mpamvu? Wabikoze ukeneye iyihe nyungu? Ntabwo namushutse, yaraje turasangira ibibazo arabireka. Yaraje aragushakisha. Okay, ugiye kudusobanurira uburyo byagenze. Yaraje turasangira. Niyo okay, basi dufashe dusobanure ati wenda byagenze uko birangira. Twarahuye, ndambwira atazaze mugurire akantu, araza turakanywa. Waramuhamagaye? Oya, twarahuye mu nzira. Nta nimero ze ngira, nta nizo nshaka. Ah, so watubwije ukuri, mwahuye Ntabwo mwahura ndi gute kubabeshya. mutaziranye? Ako kantu wamuhaye aramwiki? Oya, ni ugusangira bisanzwe. Kajya ukumve. Nk'inshuti. Harimo kajya Hari ukumve. hasi se hakora imiti? Nambwiye ko n'ahangaha hakora imiti. Ubu n'uyu nguyu Gucisha make bro, ibyamubayeho byararangiye. Ibaze ko uwo muhungu Asangaye. petit frère namuhamagaye ku munota wa nyuma, arambwira ati, mubwira ukuntu yabigenza, arambwira ati mu gitondo arabyukira mu buyobozi. Mu ijoro muhamagaye mubaza nimba afite na tike, arambwira ngo ari nande n'inshuti ya mushiki wanjye. Ndavuga ati uwo mukobwa ko uzi ibintu byakoze, kandi noneho muba ugiye kurega nawe arimo, ni gute wifata ukicara nawe mugasangira? Tudasangira se turi abantu? Iyo mujye mukureka ibyo bintu Tuba by'amaroza tugomba ariko. gusangira. Nongera no kubona nzongera mugurira akandi, nawe nubishaka uzaze Wowe ngugurire. uzamuteresha inda, nawe azajya kumuteresha inda aragara. Umva nkubwire. Uzamuha pasi nawe atere inda. Ibi byo noneho ngomba kubyikemurira. Ibyo birakureba. Bitabaye ibyo gusa, icyo nakubwira cyo, urebe uriya muhungu muganire. Nimutagira icyo muganira, njyewe ndasubirayo. Usubirayo watinze, uri kumva? Uganira iki nawe? Nyamara Tesi, Nawe uzamushake muganire. Tujye tureka kwigira abantu wa danger. Ibintu byose haragera ahantu umuntu agaca bugufi akoroha. Ushobora gusanga ariko arakubwiza mu magambo make cyane akoresha umunwa, ugasanga ejo bundi bikwanya ibibazo kuraza uvuga ngo murungo mfasha tujye gushaka ngo uriya mutipe ngo ndamusabe imbabazi. Reka reka, nimba n'ibibazo nzirwariza uyu nguyu. Uyu iyo miti uri kuvuga, bro, nanjye nayikoresha. Iyo miti ko abantu bayikoresha ubu mugiye guhaha Ari kumva ubwo imiti yayigize imiti, ibyo birahindura ijambo. Imiti ni ibiki? None se Tese, reka nkubaze, ibintu ariko aravuga ntabwo ari ibintu bigoye cyane pe, sibyo? Wowe nta nubwo ubifitemo ikibazo cyane, usibye ko washutse mushiki wiwe. Ntacyo Ufite ikibazo namushutsemo. n'uwamuteye inda, kandi arahari, kandi wamuteye inda niwe uriko arafata n'umukobwa. Ahubwo wowe ikintu ashaka kumufasha uyu nguyu, Ntacyo namuha. ugenda nyine uriya ni nkaho ninga arimo karabaha, ugenda uriya mu jambo umuganize nk'inshuti yawe, ati sasa rero haje mukuru wiwe mukuru, kandi ibintu byamuzanye arababaye pe. Uriya mukobwa wagerageza uburyo uganira nawe ukamufasha, cyangwa se bigende gute? Jama agira ikintu yikorera, yamaze kubona ko mwamunaniye burundu, none nawe uri kuranga kumutumikira kandi uzi ko nawe hari ikosa bikozemo. Wapi, ntacyo namufasha njyewe. Nabagiriye impuhwe umushiki we muhuza n'uwamuteye inda yigize ikigoryi. Ibyo ni ibibareba. Ibaze nawe iyo nshuti, ibaze iyo nshuti yo guhuza umuntu bakamutera inda. Ibaze nawe iyo nshuti. Ukeneye iyihe nshuti muri life? Ndakubwiye ati iyi minsi Wasanga umbaye hari umunsi umwe. n'ingumba cyangwa atazari kubona umugabo, akaba abonye akabebe. Uzabaze sha, uzabaze mu muryango wacu tubyara abana bo impanga ebyiri. We Ubwo none atwite impanga. Ubwo atwite impanga nyine. Babyara ku gihe. None undi nta chéri yatweretse ntaki, arangije kwiga tu. Nkumva ukeneye na chéri, ntiwamubonye kuri televiziyo? Uriya? Erega Man, wapi, yakagombye Mbabazi kubanza akamusaba mu rugo tukamenya Urase ni igiki basaba? None turashaka kamera nkawe? Numiwe. Arashaka Umukobwa kumera wacu niwe nkawe. ari mu Ahe muki. Nyine nta nubwo yabona uburyo amera nkanjye, kuko njyewe urabibona nzi ubwenge, sindasama. Ni ukubona abakobwa b'inzobe gusa mu mutwe ni vide nkawe koko. Nawe ubwo we harimo inzoga, njye ni vide, we harimo inzoga. Ikintu barusha ni kimwe. Ikintu barusha ni Mwihangane, kimwe. Ase uba wanyweye irihe tabi, bro? Ahubwo se wowe banyweye? Tese nyine kugira ngo twiwenda tube abana beza mu gakeya, sibyo? Ubu umwana mwiza basi uno munsi wijijisha uyu muntu wakwiye basi Njyewe kumwubaha, naje nanabaye umwana sibyo? mwiza. Ese kuramwira ngo wanyweye Oya, iki? natangiye umwaka ndi umwana mwiza, uyu muntu ari kunzamura. Wigeze umwana mwiza ajyara ubundi ko? Oya, ubu naje ndi umwana mwiza. Basi reka Urumva natanagabanyije kubita ikigori. Ngiki ikibazo nkwibariza, kandi nanjye wakinyise nako utagira Oya, ngo kuno ibigoryi kandi ni umuryango w'uyu Ese nguyu. uyu nguyu uri kuramutuka mupfuye iki? Ari kumbwira ibintu bidashoboka. Abaye ikigoryi kano kanya. Ese Ikigoryi ubundi wawe ni n'ibigoryi, nta muntu w'iwabo muzima ndabona. Famille yose uyigize ibigoryi. Ni ibigoryi. Nyamara kandi uzagira aho utuzi, sibyo? Reka Uzaca reka, bugufi. ntabwo utuzi. Biratinda. Tugomba kubarabura. Iminsi 3 yo yonyine. Ugomba kubarabura. Iminsi 3 nanjye do ndarahiye. Wowe iki? Uzi abantu bose barahiye uburyo Uzi bangana? akazi nataye kugira ngo nze Ibyo kureba wowe? birakureba. Wowe. Tese, reka nkwibarize, so mwakihangana ukareba wenda guhangana kugira ngo, kuko ntabwo bino bintu nta hantu byarangirira. Mujama w'icyamuzanye yacyamuzanye kandi agomba kugikora. Niba ari bubaganirize ntimubone ko hari ikintu mwakora, we azakikorera kandi bizakunda nk'uko yabipanze. Ntituzi ngo bipanze gute, sibyo? Ikintu nakwibariza mu buzima busanzwe, ni ikihe kiyobyabwenge ufata? Ntacyo. Ntabwo Kwisi cyabura. ubiseka. Oya, ni uko ntacyo, man. Nta kiyobyabwenge na kimwe ufata? Ntacyo. Inzoga zikomeye unywa n'izihe? Zikomeye? Nta iharutanywa? Sha, buri ibonetse yose ndayinywa. Kiba itaje yitwa inzoga. Ubu urareba uyu muntu nta biyobyabwenge anywa. Waba wabinkuriye ahubwo mushiki wawe ntabyanywa, yagiye Ese gutandaraza baramutata, bro, baramwangije koko. Byari binamukwiriye. Akonze Bro, bacu. byari bimukwiriye. Tese kuko karigenda ni kukubaza, karigenda kukubaza nkanumva ugiye guhangana, uretse Oya. guhangana tukaganira. Sibyo? Manu bamuje n'ibigori. Nyine niwe se kuki ukora cyane waramubabarije famille yiwe, nawe ugiye kumubabaza? Nawe ntabwo nabababaje. Kandi amajambo yose uko uravuga munye ko amajambo ariko arikodingwa, amajambo azajya hanze. Azajya. Ibi ni ibintu bizamufasha kuba yagenda avuga ati uno mukobwa niwe yakoze ibintu, aranabyemanga ko yabikoze, dore arakomeza no kudusebya, yadukuye n'ikosa. Ibyo ni kandi bishobora kuzagukoraho, Tese. Bizankoreho ntaribi. Urabyemera? Bizankoreho. Ngo yaragiye ngo baramutatamura. Baramwangiza. Gutatamura no kugira iki? Baramutatamura, ari no kubisubiramo. Baramutatamura. Baramutatamura. Kutatamura no kugira iki? Baramwangije, yahamagaye mushiki we akabimubwira. Ese kandi uri kurabivuga ni ukugira Uvuga iki? Avuze naramuhamagara ngo mva ari kumwe na Tesi, yamaze kugira ngo abe ari kumwe na Ndesi. Gusa wa mukobwa, kankubwiza ukuri, iyo miti yo kuri njye utambara ngo ugiye ngo njye urayishukisha. Njye naje nambariye urugamba ubwo abana bo babiri. Icyo gihe rero gusa nkuhaye umunsi umwe, ndasubirayo nyuma y'iminsi 3 ari uko nanjye hari ikintu kibaye. Nyamara teze amagambo n'umujama ariko aravuga ayavuze umwanya munini, kandi nanjye njya kubahuza abimbwira kuri telefone. Yambwiye ati: "Muru ushaka kumuzana uriya mukobwa, we mugira ikintu mwisabira agenda aganiriza uriya muhungu, niba atabinyubaha ngo babikore, njye mfite ikintu cyamvanye Uganda narindi nkeneye gukemura. Mushiki wanjye nzakomeza kumubona ari ku mbuga ariko arazenguruka, ari ku mbuga cese mu muhanda ariko arazenguruka atwite, atazi uwamuteye, cese abamuteye bamwihakanye, ariko abamuteye nabo batariko barajya bishimye, nabo bafite ibibazo, babayeho nabi, wenda azaba nk'abasaza cese babayeho ku bundi buryo bumwe cyangwa se ubundi." Kandi ibyo bintu muri ino minsi turi kubibona cyane, abantu muri kubabazanya bikarangira hajemo n'imbaraga z'amarozi, ugasanga Imiti ntabwo ikora ejo ku bundi muko nzobe. muraduhangayikisha ku nzobe. Ntabwo ikora ku nzobe. Noneho inzobe yanjye irihariye, iyo miti ushobora kuyizana ahubwo ikagaruka Nyamara utwo ikakujyana. tuntu mufata, utwo tudroge Azicunga ahubwo. Tudroge mufata turabahenda, Tesi. Oya, uyu nguyu azicunga ahubwo. Tudroge mufata turabahenda pe. Imiti ntabwo ifata ku nzobe. Inzobe. Ntabwo ifata kuri iyi nzobe yanjye, niyangeraho. Ifata kuki? Ashobora kuyintera ahubwo ikamugarukira, ikajya no kuri mushiki wawe. Inzobe, uzi mushiki wanjye ukuntu yasaga? Uzi mushiki wanjye Buriya ukuntu nawe yasaga? nawe hagezeho kujya mu maguru akakwereka, wahita ureba. Uzi abantu batugiye mu maguru, bro, ukuntu bangana? Nyine. Hagize uwo kujya mu maguru, uzi abantu batugiye mu maguru ukuntu Reka bangana, bro? twiganire kuri ako kantu. Umaze kujya kugebwa, yaba kugibwa mu maguru n'ahantu bangahe kuva Kurebwa wavuka? mu maguru. Wavuze kujyayo, ubwo ntabwo tubyitwa kureba ko navuze ahantu wandebye, ubuze abantu bakugiyemo. Umaze Ni benshi. Umaze kugibwa mu maguru n'ahantu bangahe? Ni benshi. Ufite imyaka ingahe? Ntabwo bikureba. Naila iyo mukobwa kadashoboka. Ni benshi. Hari imyaka 20 ufite? Ikikureba kirimo ni ikihe? Nta mungane, ikindi yakirimo ni ikihe? Ariko ni umunyamakuru. Imyaka ni imibare. Imyaka ni imibare. Ku myaka 18 yawe cyangwa se 19, abantu bamaze kujya amaguru ni benshi. Ese nk'iyo umubyeyi wawe wenda arebye bino bintu, akareba amagambo uri kuravuga, areba uburyo witwara, akubwira ngo iki? Murabana? Ntabwo mubana? Ntabwo tubana. Ubu nawe uba muri ghetto, urapangisha? Urapangisha. Ubu umubyeyi wawe nta nubwo ari anaguhamagara avuga ati: "Mukobwa, ibintu nabonye ni ibiki? Kuki usigaye uteye uko nguko?" Arabibona. Iyo akubajije umusubiza ngo iki? Ndamubwira twabibonye, niko biri. Ndishinze. Ubwo ushaka amafaranga, oya. Ndishinze, ndi indaya. Ndi inshinzi. Niko umubwira ati: "Ndi indaya, ndishinze." Ko nabyo byabamo. Ese numvuze ko nakugiye amaguru? Okay, reka twikomereze ku musore wanjye. Sasa rero umukobwa wansabye ko nkuhuza nawe, waramubonye kuri YouTube, waramubonye uburyo ateye, ubwo ameze, wabonye uburyo avuga amagambo ye, avuga ko bamutatame n'iki n'ibiki, ngo ni ikigogi n'ibiki. Ntago yihishana n'ubu ngubu ino sara aracyabivuga. N'uyu nguyu uramubonye. So uze kwihangana ko ntago habayemo no kuguha icyubahiro, wenda ngakwakire nk'umushitsi, basi ngace bugufi. Simbizi ibintu by'ubudroge muri ino minsi abana ariko barafata ko birabajyanje. Uraza kwihangana rero. Ubwo sinzi amagambo wamubwira ya nyuma wenda ashobora kuba yajya gukora cyangwa se icyo yakora, wenda ukagira n'impanuro wamuha mu magambo make cyane mbere kugira ngo uze ukore ibintu byawe. Ambo, buriya rero ikintu namubwira cyo, abashe kwimenya, yicunge. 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 Nsanzwe nicunga. Kwicunga avuga ntabwo ari ukuvuga ngo ujye mu byo usanzwe ujyamo, nta nubwo naje kubigukuramo, bigumemo. Ariko wowe ugomba gufata uriya muhungu mukagenda mukagira ibyo Ubyara umwana, muganira ku mbyara mwana. umurozi. Eh? Uri kumva? Ese ko naguhaye umwanya ukavuga, ndetse nawe ukavuga ijye Ntavuga. nawe ndaza guha umwanya wawe Uyu uvuge. muntu uba wampaye kuko. Ihangane bro, ihangane, nta kibazo, ukomeza umubwire. Uzi ko namugusabye nzi ko ari n'umukobwa dushobora kumvikana tukagira n'icyo tugeraho, nkaba numva noneho ari kundusha n'umujinya. Wa mugani waca umugani ngo ingoyi kurira abaneka kurusha kurakara. None se urabona atari ko bimeze? Urareba hari ikintu nakongera kuvuga? Wavuga iki se? Okay, ntacyo, wakomeza ukamubwira ku byo wari kuravugaho, wenda nabasha kubyumva arabyumva, atabasha kubyumva Oya, arabyumva. Icyo agomba gukora Icyo kumva uzagikora. cyawe. Arabyumva kuko nawe ntabwo ari umwana. Ikintu namubwira uwo muhungu, ugende umushake mubiganireho. Nimutagira icyo mubiganiraho, nyuma y'iminsi 3 uraba wabaye denda. Kandi n'uwo muhungu, njyewe ntabwo ndi bujye muri RIB, nta nubwo naje nje mu buyobozi, icyanzanye. Naje kwikorera ibyanjye, kandi amaherezo uzashaka nimero yanjye umpamagara. Nimba denda uzaba isake. Nyamara waca Ntari. Umugani mu kirundi ngo reka kugarura intongo ikiri hafi, yamara kurenga impinga ukabira nkayo. Wanze gukemura ikibazo hakiri kare. Ntacyo mfite cyo kumukemurira, ntabwo ari njye wateye umwana w'iwabo. Basi mutumikire ega. Ah, reka, reka, reka. Tesi, Ntabwo bishoboka. Hari ikintu tutazi. Inyungu irimo niyo mu kumutumikira. Hari ikintu kuringarangirizaho ku giti cyawe kano kanya haje n'ubuyobozi bwahera kuri wowe mu gufata. Wowe urashinjwa kugira iki? Gucuruza umuntu. Ubwo buyobozi Kuko azabusanga. style we baguhaye amafaranga kugira ngo ujye kubahuza. Yego, ntabwo ari ukumucuruza nk'uko tubivuze, ntabwo ari ukumucuruza, ariko waramushutse kumujyanye mu Ntabwo ari mafete. umwana uriya, ntabwo ari umwana. Ako se ubundi wowe ntabwo wajyanye na petit frère kureba uwo muhungu? Twarajyanye. Uwo muhungu ameze ate se ubundi? Nunsi ujya umubona kuri YouTube se, bamwitwa ngo Eric, nujya ubona kuri YouTube. Ndamubona, ariko caractère ziwe kuri kamera erega baduhisha ukuntu umuntu ameze. Ushobora kumubona ukabona ko ari umuntu mwiza wifashije, kandi wenda n'ibyo yambaye Mugenzi wanjye. yabitiye. Ni mugenzi wanjye. Barasangiye itabi n'inzoga, barasangira. Buri kintu N'inshuti ye. cyose. Baraniganye bose. Niwo muhungu? Itabi Mugenzi n'inzoga n'iki wanjye. byose barasangira. Ubwo urumva ni uko Ubwo nguko. se njye ndi kukurabura, bro, yakurabura akakwemeza. Mushiki wawe ni ikigoryi. Sister, uze kugabanya amagambo, kuko amagambo arasesereza, ntabwo ari kuyubaka. Amagambo y'ikigoryi, nta muntu w'ikigoryi ushobora gusanga nta n'ubwenge Iwabo muzi. rero babaye ikigoryi. Niba nta muntu w'ikigoryi, njyewe narakibonye. Na petit frère we ngo nawe yabaye ikigoryi kuko Kimwe cya waramushutse. nyacyo ahubwo. So ni irihe jambo wabwira mu petit frère wawe kano kanya niba ari kukwekeka? Uramu Yigeze yongera kugaruka mu rugo? Uriya Eh. nawe yarahacitse, nawe yarahacitse. Ukuntu yacitse mu rugo rero, uno mukobwa ashobora kuba yaramuhaye umuti muri iryo joro igihe basangira, kuko ibaze ko kuva icyo gihe telefone yiwe turamuhamagara ni ikibaho. Wumve ko n'umuntu wo mu rugo yanabipa, kandi ubundi yaraduhamagara agatubaza n'amakuru ukuntu tumeze. Tese, wowe nawe rero wakomeje kwita uyu nguyu n'umuryango bose ubita ibigogi, nta nubwo basi ujya uha n'agaciro n'abantu. Ese ni kubera iki amagambo wumva ko ni iki kintu wishimikije mbere yo gukomeza kwitana ibigogi, kubita ibicucu, kubita ibiki, uri umwana muto Burya ari nkawe? ibigoryi. Njyewe banyatse aderesi z'umuhungu, ndamukuzanira, ndanabahuza umuhungu, ndanamuha nimero ze disi we. Ariko aho njye muza kumbaza iki? Aho kujya gushaka umuhungu muza gushaka njye. Mujya gushaka umuhungu. Umuhungu nabahaye nimero ze, naranamubazaniye, n'umukobwa naranabahuje, ibyo yari yaransabye. Nkawe waje kumbaza iki? Wabuze kujya guhiga umuhungu, uza guhiga njye. None se nk'umuntu ufite ubwenge, nk'umuntu mukuru, kuki utamusobanura ati: "Jyewe rero mwansabye umuntu ukuntu ukuntu n'abahuje, mugende mumushakire"? Ukumva ko wakomeza kubatuka, kugira ibiki n'ibiki, wishimikije iki wowe? Sha, uko nabonye ari n'ibigoryi, ariko n'ubundi. Uracyabikomeje. None se ubu yaje kumbaza iki? Wabuze kujya guhiga? Ese nta nubwo ujya unatekereza ko wenda ibyo bintu ubifiteho ikosa? Sha, wapi. Ntabwo ari wowe wahuje uriya mukobwa n'uriya muhungu? Kuba narabahuje, narabahuje, ariko nta Ntabwo kosa mbifite. Ntabwo ujya ku karubanda wishima, wiyemera ngo yaratatamuwe n'ibiki n'ibiki, ijambo ngo gutatamura. Mbivugira ahangaha kuko ariho baba babimbarije. Abandi niba baramuzi simbyibuka, abantu baranamwibagiwe uriya, kuko ntabwo akiri genke yanjye ngo turagendana. Uyu muhungu ku kintu yagusabye, wenda wowe ngo ugiye kuganiriza umutipe nk'uko ari wowe wabahuje, wumva icyo kintu kitari ingenzi aha kugira ngo aze akore ibyo ashaka gukora? Ese uzi ibyo ashaka gukora byari ibiki? Uzi ko ibyo bintu wenda bitari kukubabazaho nawe? Uko byambabaza bite kose, uzi ibintu byatubabaje? Uyu nguyu aho kuza guhiga njye ari kujya guhigwa ateye inda, akaba ariwe biganirira, kuko ngewe sinateye inda, nta nubwo nera inda. Ariko wibuke ko mubo wahuje n'uwo muhungu njyewe ntabwo nari imara njyewe Natanze nimero ze mu rundi. Okay, basi ibyo wakoze uriya munsi, ufata uriya muhungu ukamuzana uriya mukobwa, bikora ufata uriya muhungu umuzane, basi umuzane uyu nguyu ukora. Sinzi ko yakongera no kubyemera. Yabonye ari ibintu by'ubugoryi. Ntabwo ajya muri deal zitarimo ibiceri, bro. Yabonye biriya bintu ari iby'ubugoryi muba mwamuzanyemo. Nabura nayo namwinginze rero, ntabwo mfite umwanya wo kujya kwinginga abantu. Nawe uzagende wigeragerereza. Umusa, wowe ku giti cyawe, bano bakobwa bari mu makosa. Nanjye ndabizi ibyanga byakunda, wenda ntabwo ndi guhengama, ariko ikosa Tesi ndabizi, njye ndaribona ikosa ririmo, n'abakunzi bacu babyandika muri comment. Yego, Tesi ashobora kuba nta kosa ririmo gihe, ariko afite icyo yari gukora wenda bigatuma ibintu bikemuka. Ko niba we Eric yatumye uyu nguyu ati: "Nshaka umukobwa nuku," bikarangira bibaye mu byumweru ibibazo, Tesi afite ko yabwiye Eric ati: "Bya bintu rero urabona byatangiye bikomeye, niba umufashe ni ibintu biri simple." Urabona ntabwo ariko arashaka kugira icyo abikoraho. We nawe ntabwo wishimye, urababaye kabisa, ndabizi. Kandi n'umuntu uwo ari we wese yababara. Mushiki we ntabwo yabaho kuriya, akabona n'abatumye abaho nabi bariko baragira iki, nta kintu ariko barabikoraho, nta n'ikibazo bibateje, ngo yishime. Uwo ari we wese yababara. Okay. Ni igiki ubona uraza gukora nyuma y'ibi ngibi? Iyo kintu ndi bukore, nongeye mbimwisabire. Uwo muhungu yamuhuje na petit frère, amuhuza na mushiki wanjye, bose nabashyize mu gapaki kamwe. Gusa ntabwo nabavaho kuko umuryango nawe urawuzi, ntabwo nabatererana. Njye rero ndamusaba ko yamuza nawe, noneho tukivuganira njyewe, kuko urumva ko petit frère we bamushukishije inzoga, ibyo ari bukore niyo yabikoze. Noneho njyewe naje ku giti cyanjye, namuze n'uwo musore, njye ngibyo niganira nawe. Gusa ikintu nagusaba ku giti cyanjye, kuko muri ino minsi hari ibintu muri ko murakora, ugasanga umuntu ngo yakubabaje se, yakubabarije famille, ugahita ujya mu barozi. Bijya bintu mubona atari fresh. Igenda kubona kugira ngo uzafate nk'umuntu mugire umusazi, ko nk'uyu nguyu niwe karaburana uko, ushobora gusanga ari itabi cyangwa se amayoga, unyihanganira utanuka, niko biratuma avuga bino amagambo menshi. Wenda ugasanga uhise urakara, ugiye kumubabaza mu marozi n'ibiki n'ibiki. Ibyo boro birababaza cyane, uri kumva? Wenda ukaba wajya muri RIB, ukagira iki n'ibiki, ko umuntu hagusara yafungwa kawaida. Amuro, uzi umuntu uguhemukira yarangiza akabyigamba? Hari ubwo urumva akababaro k'umuntu uguhemukira yarangiza akabyigamba, noneho nawe uhari uhibereye? Anagutuka. Anagutuka, agutukira n'umuryango. Anabisubiramo. Njye ntabwo ndi bujye mu buyobozi, ibyanjye byanzanye Ahubwo hose n'ipaka birakureba. mbikemuye, ndabyikorera. Akunze ba Kigali 250, ndabona rero ibintu ntago byoroshye, sibyo? Gusa ikintu nakwemereye, uriya mushiki wawe ahantu aba ndahazi, nigeze kuhagera. Bibaye ngombwa nitubona time, turaza kugira iki, tujaneho tumusure, tumuganirize, turebe n'ukuntu ameze. Tesi, uremera kuza kuduherekeza igihe kubona? Umwanya mfite mbaherekeza mu biki? Tukajyana basi gusura uriya mukobwa mwateye. Reka niwe Ni njye se wamuteye inda? Ni wowe. Mwagahamagaye Eric akabaherekeza. Basi duherekezeyo tugende. Ndareba. Huh? Ndareba ko ndibona umwanya. Akunze ba Kigali Se, 250. umva nkubwire. Ibyo byo kwirirwa tujya kubanza kureba mushiki wanjye, njyewe mwabaye mubiretse, mukabanza mukamuza n'uwo muhungu, uwo mushiki wanjye, ko n'ubundi mbizi ari ukugenda nkamuririra imbere bitewe n'ukuntu ameze. Njyewe mumuze n'umuhungu twivuganire noneho. Tubaze mu mushaka intambara. Oya, nimba ari intambara nayo nayishora, bro, nayishora. Oya, Ah, nta mirwano. Ibintu byo kurwana ntabwo ari byiza cyane. Ah, byihorera. Ntabwo ari sawa. Ah, buriya wari uzi agahinda noneho mushiki wanjye nkurikira bwa kabiri. Oya. Sha, jye rero ndabona ibyo nashatse ko dukora ntibyakunze. Wambwiye ko ushaka kumuganiza kugira ngo bagire icyo bakora, nabyo ntabwo bikunze. Ubwo Sophie rero uzakora icyo wikorera, icyo ndi bukore jyewe ku giti cyanjye, turaza kujya gusura ariya mukobwa n'ubundi tumuheruka kera, turebe uburyo ameze, ukuntu bimeze. Ubundi abakunzi bacu bazabona uburyo bizakurikirana. Ubwo ndabona ikiganiro cyarangira aha ngaha, wenda tukaza kuganiraho ukundi. Wenda wasanga Tesi ejo udufuri twamurangiranye, yagiye kivuga uburyo aba yisekera, nta n'ikintu bimubwiye. Byose bimbwiye. Cyaba bimubwira Buriya iki se kaba sinamubyaye, yacoma? ntabwo ari umwana wanjye, ntacyo ari cyo cyanjye. Reka ikiganiro tugisoreze aha ngaha. Ubwo ibishoboka turaza kubikora. Ndabizi nawe ugomba gusubira iyo wavuye, ibyo waje gukora byarangiye, ebana byakemutse kabisa. Wakurikiranye kino kiganiro, wakoze cyane. Ukomeze ukurikire n'ibikurikira, kuko ndabizi tugiye tuzafata umwanya tugiye gusura ya mukobwa, kuko tumuheruka kera. Tesi nawe buriya byanga byakunda tuzamuganiriza. Buriya inzoga cyangwa se itabi, ibi nabyo ubwabyo biragera aho bigatuza. Ntayo mfite cyo kuganira namwe. Aha mbabarire. Bakunzi ba Kigali 250, ndakeka mufite uko mwabibonye, mutugire inama muri comment. Umusore wenda ntafite na gahunda ko yajya kurogesha, kugira ibiki, mugire ikintu mumubwira muri comment agire icyo akora. Ni mwebwe dukora bino bintu, ni mwebwe muduha impanuro n'inama, ni mwe mutuyobora mu nzira runaka tugomba kuba twagenda. Muraba agaciro ntangire. Mwakoze kudukurikirana, mukomeze mudukurikirane gatanu kuri gatanu. Ciao ciao.